wowe ntago uzi ibyambayeho, uzi kugira ngo umuntu aze agufate ku ngufu, akurongore ku ngufu. Urumva bandi mwarwanye, mwagundaguranye, inshyi zarishije, ingume zarishije, mana yanjye nikubwira ngo urebye ntambara ndurwanyije ubundi ndi kumwe na Gilbert. Gilbert uriyuzi. Aho uzi uretse ibyo, uzi kugira ngo nyine umuntu murwanye izo ntambara zose, naramunoshe, namuciye ibisebe, namugeze ne rutipa ndusha imbaraga, birangira andongoye ku ngufu, birangira yishyizemo. Noneho amaze kuyishyiramo, wavuze yuko byageze aho umva bitangiye kuryohera. Urumva, umva ntangiye kuryoherwa, watangiye nanga nsunika bikagera aho nemeye. Ubwo mumaze kunywa akabyeri ndagahiritse, mu gihe arenda kukamara aratipa baranyegereye. Amaze kunyegera arambwira ati, Mimi wambabariye ukampa, wambabariye ukampa basi 50,000, niba ari make ubwire nkongerera andi mafaranga, ariko umbe ndakwinginze rimwe ryonyine, nta kindi gihe birahagije, utukoko igihe nakwingingiye nta nimugira, utise ubundi kukinyima ukakigendana ukakireka tuwarete ukakicara ukakigira ute, utukagiha umugabo wawe gusa, niba umugabo wawe ubukene afite yatangira aranyibutsa. Kubwiye mpamvu rero ndavuga utisha ntacyo naguha. Rutipe rero nibwo twegeranye atangira kunyikoreshwa ku matako. Urumva, atangira kunkora ku matako, nyine atangira kumbangamira, ari ndagira ngo arebe ko yakiyokwisha ibintu nk'ibyo. Ndagira ndamubwira ati, Gilbert man, uri kumbangamira, jyimenya ko ndi umugore ufite umugabo. Gilbert ibyo ntiyabyumvishe, umuhungu yarakomeje arankariza. Urumva, ubwo nahise mpaguruka, ngize ngo ndasohotse nsanga Rutipe mumbaze igihe yashyiriyemo urufunguzo yafunze. Ndavuga uti, ndapfuye, umuhungu ukaba mu gipangu cya wenyine, nimvuze induru ndabona n'untabara. Rutipe arambwira uti, rero Mimi nagusabye kuva kera, uranyima, uyu munsi ugiye kumpa ku ngufu, urampa. Ndavuga uti, Gilbert ibintu ugiye gukora, niba kuko ugiye kubikora ku ngufu ngenda ajya kukurega. Gilbert uti, ariko se wagiye woroha. Yaranyinginze ubwo Rutipe, ubwo nari mpagaze ku muryango nyine ndi kumubwira uti, fungura nigendere. Amfata akaboko arankurubana, dore ko gifiteho imbaraga, kinsubiza kunoze mu ntebe twari twicayemo. Ubwo igitsina cye cyahagaze kireshya gutya, yashyutswe yenda gupfa. Rutipe arambwira uti, reba ukuntu umeze, nta nimuhugira uti, reba ku ikabutura ukuntu umeze, cyose mbona nyine asa nk'afite n'uruzigo rwa danje, mbona asa nk'afite nyine n'uruntu runini, ariko urumva njye nta gahunda yo kumuha nari mfite. Umuhungu aragigira akomeza kunyikoreshwaho, nari nambaye nari nkenyeye igitenge, ariko mo imbere nambayemo agakora k'umukara, ntago ari ikariso, nari nambayemo agakora k'umukara n'igitenge, niyambare na ka gasengeri gasanzwe nkunda gukorana imirimo. Umusore aratangira arankarisa, ndavuga ati, Gilbert ibyo wakora byose ntabwo nashyukwa pe, niba ari byo utegereje ntabwo nashyukwa. Rutipe yaravuze uti, umva urampa ku ngufu, satangiye gukurura igitenge nanjye ndagifata. Aragikurura ndagifata, kera kabaye ikinkuraho nsigara nayo akabutura kagakora k'umukara. Umusore uti, ndebera bya bitako n'ibiguru, umuhungu uru ntuhige yahagarara. Uwo mwanya Gilbert yahise amanura ikabutura yari yambaye. Ndavuga uti, ndashize ndapfuye. Umuhungu gutya yahise akura, urumva akimara kunkuraho igitenge yahise abona ibitako nyine, ibiguru, ibintu byose, ahita ihagarara naho byatari. Umuhungu atitaye ko nyine nari n'ubwa mbere ndaba mbonye ubusabwe, yahise amanura ikabutura uwo mwanya direct. Uti, ni ukuri ko Imana Mimi urampa, anagahariye uturampa, naguva hano nakurongoye. Umuhungu agikuramo ubwo ruboro rwe nyine ruraho runanaba, ariko runini sha, ubona ko nyine runini pe, runumva rufatika rwahagaze. Ndavuga uti, uyu Mutipe noneho ndamucikane man. Umutipe araza atangira nyine kuguma kumbangamira nkoraho, ariko ankuzaho ikiboro cye nyine, akinkuzaho hano ku matako, akinkuzaho hano nyine ahantu hose, akinkuzaho ku bintu. Nimba nawe yari uko yari yabibonye, yari abizi ko ari rurerure, akajya arufata akarunguzaho akajya ambwira, ariko Mimi wakihanganye ukama, nguko ko ngo nyine iki gitsina ngo ntabwo cyaguhaza, ngo ushobora no gusanga mushimishije kurusha n'umugabo wawe. Ndamubwira uti, ntabwo birakunda, niba ushaka ifata umunsi wose umugabo wanjye natahambure aze kunshakisha, ndavuze induru, arumva ko ndi hano. Umva, umusore yarakomeje atangira kunyikoreshwa ku mabere, igihe cyose nari mbyitayeho, njye naragiye mfata akora gusa, ndavuga uti, no kora.
ntagira arenga hano mu maguru ngufatira akora gikomeraho na mama kabiri ndayifata hano mu rukenyerero ubundi ubwo Gilbert waragenda yikorera mu mupira byibyo nahise mbere kabyo umupira ndavuga uta amabere nta kintu avuze ariko igitsina cyanjye ntacyo uri bugereho umva umutipe aratangira afasha amabere yanjye aratangira arayatamiye arayonse ndavuga uti Gilbert icyo ukora cyose ntanubwo wancyukwisha bene akama gato ariko nyine nuko niyagararagaho numvaga nyine hari ukuntu tu nyine urumva umutipe ikiburo cye kiri gukoraho umva sinzi nyine tora ukuntu umubiri ugenda uhinduka ariko nguma kwihagararaho ndamubwira uti umva icyo wakora cyose sinshobora kubishaka urumva mana Gilbert yakomeje kunkozaho igitsina cye noneho akajya agifata akagishyira bene no gutya akagisoseka hagati y'amatako yanjye nanjye nkavuga uti icyo ukora cyose ntabwo ndarekure no kora ntabwo uri bongerere ku gitsina umutipe aratangira yishyira mu matako akigira nk'aho ari kurongora akagifata akakinkubita hano ku bintu nyine ariko hano inyuma ku myenda akakinkubita ku mabuno numva ntangiye gushyuka pe numva ntangiye gushyuka ariko ndavuga uti sinshobora guca inyuma umugabo wanjye niyo naba naburaye nk'uko nihanganye na mbere hose n'ubu ntabwo nabikora mani urutipe twaragumye turagigira ntabwo agapira yagakuye yafunguye ibipesu amabere ari kunana bari hanze umutipe arayonka ubwo duhagaze he ku muryango nanjye nanze gusubira mu ntebe ndikubagute ndebe ukuntu turabikora mpagaze hano ku rugi nanze kwirirwa nyine nza kuza cyane kuko nta muntu wari bunyumve niho Jamali agiye afungura ikintu cyitwa radiyo amariramo volume kandi afite uru radiyo rusakuza kubi ku buryo niyo nasakuza akajana nta muntu uri inyuma y'igipangu wari bunyumve umva Gilbert yarakomeje nyonka amabere arankomba amatwi ankomba hehe ashaka kunsoma nkahindukira umva Gilbert yageze ahatangira usaza kumanura numva amabere ye yakuyemo yageze ahatangira kumanura yakora ndavuga uti Gilbert hano turarwana ntayo uri bunkuremo ariko mani umva ntabwo nakubeshye numvaga nashyutswe pe nge ntabwo byari cyane ariko umva umwanya wari ushize icyo kigo kiri kunkariza n'urubura rwacyo ruri kunkoraho numvaga ntangiye kubishaka kandi umwe mu gitondo mana umugabo wanjye yari yabinkoreye mbere yuko ajya mu kazi rwose umva yari yabinkoreye nta kibazo nari mfite ni ku cyo kuvuga ngo ibintu hoya umva Gilbert atangira kumanura kora arayimanura ndavuga uti ntayikuramo arayimanura akamanura inyuma nkakurira imbere umva akamanura inyuma ikibuno kikajya hanze nkongera nkazamura nazamura imbere akajya inyuma mani izi bintu umuhungu yankoreye twararwanye kora igeze ahitangira gucika kubera kuyikurura cyane ngeze mu mujunya uranyica ubwo yari asutamye hasi mana ari kuyikurura nyine we asutamye hasi ngo njye mpagaze ndi kuyikurura nanjye ngira ngo nyizamure rutipe ari uwana wo kugira ngo ayimanure umva ararambwira akajya avuga ngo iki gituba cya mimi mu byanga byakunda ndakirongora uko byagenda kose ngomba kukurongora nanjye nkavuga uti ntacyo ufata umujinya waranyishe ngeze aho numva ndarakaye nyine urumva umwanya wari ushize ibyo kuba nari mfite umushyuko ibyo nta kintu byari bivuze ko ushobora gushyuka kuko umuntu yagukarishije ariko nta gahunda ufite yo kuryamana nawe umanitse nzana imbaraga zavuye Gilbert namwashije urushyi rw'itama ndumva arabarara guhariye nongera nzamura kora yanjye ubwo inyuma ikibuno cyari cyamaze kujya hasi umutipe aragarutse n'umujinya mwinshi ngurankubise ngo uretse ubwo nawe atangira kumanura ikabutura noneho afite umujinya mwinshi umva nkubwira ngo intambara yabereye kwa Gilbert twararwanye turarwana umutipe aza yarakaye none umva yabize icyokere ndavuga se ubu bwose ni ugushaka ikuma umuhungu baramuntumye baramundoze bimeze bite umva ndavuga uti noneho nanjye kikanicajingi ntacyo ari bukoreho tipe yaje nuko yariye karungu mana afite imbaraga akuruye rimwe kure yahise icika icikira ku ruhande icikiye ku ruhande nanjye ubwo hasigara akantu gatoya ngo magufata imbere mpishe ku bintu tipe turarwana byatari ndongera mu kubita urundi rushya aravuga uti nushaka uzane n'inyundo nkubite ngomba kukurongora nishaka igihemo rimwe ryonyine ariko ngomba kumva uko kimeze mu byanga byakunda numva uko kimeze atashikuza akenda nari nsigaranye imbere kaba kavuyeho sasa igitsina kiba kigiye hanze umugabo ubwo Gilbert barasakuje uti ye baba we uti ndemere ukuntu gisa ureba ukuntu kimeze nkume ukuntu ari cyiza ubu yarasutamye imbere yanjye ahita asutama hasi ahita azagiye kuta ashaka kugisoma ku ngufu nanjye ndwara no gusunika urutwe rw'umutipe araza
wavuze ko byarangiye sinyeye yicakiye ariko kubera ko namusunika agahitaga nyine yirekura ariko mve ngo imyeyo yageze mu kanwa ke gutya kuko yarwanaga za munsi y'amaguru nanjye nkarwana nsunika urutwe umutipe ageze aho numbacakiye imyeyo arayitameye kuko rero nabyo ari birengeje tukabire mu kanwa ke umva icyo gihe mana nari mfite umujinya mvuga uti uyu mugiye nkano n'ukwiye ukuntu yari yanagigiye njye buriya iyo nanyingiga gahoro gahoro hari igihe nari bumuhe ku neza ariko ukuntu yari yagigiye nanjye yatumye ngigira ubwo twagumye kugusigana gutyo ubwo nambaye ubusa nawe yambaye ubusa umutipe turarwana mana yandiye jito nikubita hasi mandagaramye n'ikigaramaro tipe itangwa hejuru yihuta mva ubundi ashaka kuyishyiramo nanjye ndavuga uti ntayishyiramo ubwo dutangira kurwana twese twambaye ubusa tukarwana nshyira hano mu matako ashaka kuyisunikamo nanjye ntarwana no kubumba amatako ngo itinjiramo kera kabaye umutipe ashaka ukuntu ashyiramo udutoki numva intoki zigiyemo ndavuga uti ariko ntayo uri bushyiremo mwana twararwanye umva hashira nk'iminota nka 30 ndyamye aho hasi ndi kubumba amaguru ngo igitsina cye kitinjira mani ntumbaze ukuntu yabigenje yahumbise umunigo araniga amaze kuniga igitsina kijyamo amaze kuniga numbeje ndi guhera umwuka imbaraga zitangira kunshiramo neza gutya amaguru ye ubwayo atangira kwibumbura ngiye kumva numva igitsina kirinjiye ariko kuko yari yanize nta nubwo numvaga ntibiri kuba neza mani yanakwica yari yanize byatari ariko ndi kuvuga uti fone yanjye nuko yari iri hirya nabuze ukuntu nyigeraho nari navuze ko ngiye guhita mpamagara polisi bagahita baza bakamufunga kuko yari amuhohoteye ibaza umuntu kugukubita akagukubita hasi akagira ate mani ngiye kumva numva irinjiye ariko ndavuga uti ni hahandi imenyetso ndabifite ruzange yacitse ntari bubihakane kandi baradupima umva umutipe twaragigiye ngiye kumva numva itangiye kwinjira ubwo nanjye ntangira kumusunika mba nari narerembuye ntangira kumusunika mukuraho akaboko ku ijosi ryanjye mva arakomeza araniga ariko bitari cyane noneho ariko waravuga uti banze yinjiremo yarayisunitse rutipe dore ko ari ndende yose irinjira ishirirayo nanjye aho nari ndyamye ndayumva ko igezemo navuga uti ndatsinzwe ariko ngoma kurwana musunika ngira ngo ndebe ko yavamo umva nawe ngo bakunze kamera arambwira uti ndakurongora wabyanga wabikunda urutipe yaracumise imana yari afite igitsina cyiza kirekire cyose igitsina kirekire kiraryoha imana tujye tuvugisha ukuri kiraryoha we aho kuza akantu k'akanifu ushaka atageramo imbere sha mva akagarukira mu munwa ibaba we niyeze kugira umusharikira wari ugafite ariko iyo nabaga nagiye kumusura yewe natahanaga umushiha ubona nicyo kintu nakundiye umugabo wanjye nawe nanamukundaga cyane mbona ye nakiza ari ikibogari ariko no mu buriri yabikoraga neza ariko uyu mujyi yabona Gilbert azi kurongora yego karusha umugabo wanjye pe ntago ari ibanga nsi ko nyine ntamukunda Gilbert ariko arusha umugabo wanjye pe umva Gilbert amaze kuyinjizamo kabiri tipe atangira kurongora mva gitangira no kunihari gakenjoyinga ndavuga uti mana we ndatsinzwe ngomba kumusunika mvuga uti byibuze nimuvanaho atarangije ntabwo ndaba nsinzwe cyane twaragumye turagigira umutipe n'umusaza n'uracumita turagigira aracumita hashize iminota 5 igitsina cye kindimo ngiye kumva numva ariko biraryoshye numva igitsina cye nyine imana ni kirekire cyane banza kurenza nk'uko nakibonaga numva ni kirekire cyane kiri kujya cyinjiramo kikazamuka gatsindagera ubwo nakomeje kumubwira Gilbert wandetse ariko nanjye ntangira kujya nizamura gato ngira ngo mufashe nyine igeremo neza kuvuga Gilbert wamvuyeho nkaba nzamutseho gato Gilbert wandetse nkaba nzamutseho gato umva byagumye gutyo biguma gutyo ntangira kujya nzamuka munyongera nyine mufasha byageze aho nashidutse Gilbert yandekuye mu ijosi mumbaze ngo yandekuye ryari njye ahubwo nararyohewe maze kuryoherwa ntangira kujya nzamuka rero kwa kundi umugabo ari hejuru yawe nyine akurongora gutya noneho ukajya uzamuka kugira ngo umufashe noneho bihuriremo hagati umva mani
Gilbert agumya kumubwira ati wandetse ariko nkumva biri by'Imana ikinjiragamo nkumva n'igitiyo bari kunshyiramo ikinjira mu mpande zose Imana icyanzengurukagamo nkavuga uti wi nukuri ko Imana sinzi ukuntu yayishyiragamo ikinjira igahita nkumvira kwinyorogotora mu mpande zose umva nyine kiri gukwiramo ni kirekire ubwo nashe dusa ndi kujya nzamuka rero ndi kujya munyongera mufasha Rutipe na wanyeza aho yarandekoye amaze kundekura ntabwo yarakiri kuniga ahubwo yari yifatiye hasi gutya kumubona bari hejuru yawe hasi ku makaro niho twari turyamye undi tipe ararongora mu kugarura ubwenge rero sinzi ukuntu urumva nari nanahumirije ndi kwenjoyinga gusa ndi kwenjoyinga mu kugarura ubwenge sinzi ukuntu natekereje mba ndarebye ndebye mbona Gilbert ndi hejuru yaryohewe icyokere kiri kumanuka umva Yesu we numva ndasebye ndavuga se ubwo uko mbigenze mwiyake twongere turwane ariko se ko biryoshye ndavuga uti icyo rwoze reka ndeke tubikore birangire ariko n'ubundi ntibikuraho icyaha yakoze mwana rukuntu ibintu biba biryoshye kumva kabisa utakivana muri uwo munezero ndavuga uti reka mbireke ndaza ubundi kujya kumurega kuyamfashe ku ngufu manager ma yarandunguye arandungura ndaryoherwa ngeze aho ntangira kumubwira uti cyane yikubitemo ngaho gishyiraho ngaho hashize akanya ruti payikuramo nk'uwikinira natangira gukubita kuri iriya mikubuzo gatoya mani nk'uko yabivuze cyo koza amazi ibyo ndabizi pe ibintu byanjye ibura ngano sitinga ibiguru binini cyane ngo barayagira sinzi niba ari bose ariko nigendeyeho ngiye niko bigenda umva jama yagikuzaho nk'uwikinira gusa niba ari uko yari yayimpaye nayumvishe nyine ewa amazi yarare turi aho hasi yego mana yanjye mani yari yakubitaga nkumva noneho uburyo abikora bitandukanye n'umugabo wanjye nkumva nyine afite utuntu tw'udufiyera ukuntu utuntu twe twihariye kandi twiza tubiryoshya jama yamennye amazi ndavuga uti we yamenaga amazi umunota umwe washira mu gihe amazi ataranashiramo agahita asubizamo akabanza akarongora kandi noneho byagize hatangira kuzamura nyine kano kaguru heza kazamura gutya tumera nk'aho tugiye gukora ko ku ruhande mani noneho dore ko ari kirekire yayishyiragamo nkayumvira mu mutima utavuga uti ye baba we wa muginga azi kurongora mani yirandunguye ndaryoherwa pe ndaryoherwa ndavuga uti reka dukomeze bino bintu ntiturangize arambwira uti yigo ntiturangize mani mfite isoni ariko ndavuga uti hoya ibi bintu biraryoshye kandi ibi bintu barya bitazongera kubaho ariko mu mutima mfite umujinya mvuga uti nubwo biryoshye ndajya kukurega byamageze aharambwira uti ngwino nkwereke noneho yahise anterura nyine arankurura ahita asa nk'untebe afite imbaraga nubwo ubona buriya ananutse nubwo ko Imana yarantebe yaranshobora aranjyana njyana mu cyumba cye arambwira uti nta mpamvu yo kukurongorera hasi tugeze mu cyumba ubwo njye nanjye nari nagiye muri modu mvuga uti we yipe Imana yari yaryoheye ni izina ry'Imana yari yaryoheye numva iryoshye kubi ubwo rutipe yasangaramisha ku buriri ubwo turi gukoreraho ntakimva mwana yanjye umutipe amaze kungaramisha asa nk'umengetse gatoya ubundi azamura akaguru kamwe afata n'ikibuno gutya aturutse mu maguru yanjye nyine gutya ku ruhande ibaba we mpano uzi umuntu ufite igitsina kirekire kukurongora gutyo byaranryoheye rutipe arankoma twakoze nk'isaha bigeze hagati sinzi ukuntu yanyaje noneho numva ndagagaye ndapfuye mwana we fifi umva mbabarira wowe ntago uzi ibyambayeho uzi kugira ngo umuntu aze agufate ku ngufu akurongore ku ngufu urumva mwana mwarwanye mwagundaguranye inshyi zarishije ingome zarishije mwana yanjye nikubwira ngo urebye ntambara ndarwanyije ubundi ndi kumwe na Gilbert Gilbert uriyuzi ahubwo uzi uretse ibyo uzi kugira ngo nyine umuntu murwanye izo ntambara zose naramunoshe namuciye ibisebe namugeze ne rutipe andusha imbaraga birangira andongoye ku ngufu birangira yishyizemo noneho amaze kuyishyiramo wavuze yuko byageze aho nkumva bitangiye kuryohera urumva ntangiye kuryoherwa uwatangiye nanga nsunika bikagira aho nemeye mana yanjye numva narasebye byatari ibaza nyine kugira ngo umuntu nk'uwo agufate ku ngufu urumva nakurongora umva azi kurongora cyane kurusha umushari wawe
wumve arakubiye kurusha umusheri wawe kandi mana bikoze kugahato ku ngufu nabwo mana yanjye urebye intambara yabereye hariya n'ibintu byahabereye birasekeje birasekeje byataye urabizi nyine Gilbert amaze igihe kinini ntiga urumva mana amaze igihe kinini ntiga kuva kera ashaka kumuha nkamubwira ati reka reka ntibyakunda mfite umugabo ntago byakunda umva sibaho ko turi abakene rimwe hari igihe nari naburaye ndabyibuka Gilbert ashyiraho inote y'ibihumbi 50 arambwira ati nini wampaye igituba nkakwihera inote y'ibihumbi 50 kituri imwe ya mbere ntarenze iminota 10 nkurikije ukuntu mba no gufitiye irari mana icyo gihe twari dufite ubukene umugabo wanjye baramwirukanye ku kazi dushonje ariko naravuze uti Gilbert ukuntu umuzi n'umunwa agira umuntu wo muri karitsiye yunze na n'uburiya Gilbert tuziranye kuva kera tukiri bato uri umuntu twakuranye tunaziranye cyane rero n'utugamba agira iyo yasinze naravuze uti ngo yanteza abantu sinshobora kumuha narambwira uti Gilbert niyo wampa 100,000 ntacyo naguha Gilbert arambwira uti sawa nyine nyamara kandi uzaranyira ukimpaye nyine ubwo yanigeraga ku mafaranga ko yabonaga dufite ubukene ariko aho ngaho yabuze uko amfatisha urumva yabuze uko amfatisha ejo bundi rero reka ngiye kumusaba amazi yo kunywa twebwe amazi yari yagiye bize amazi iminsi nyine nta tumaze iminsi nta mazi dufite umva nari nabuze amazi ntekesha nabuze amazi nywa navuga uti rero Gilbert uko biri n'ubwo nyine ari ikinyarugomo ariko ntari birya ntari bunyemo amazi naragiye mbanza kubimusaba ndahumbira uti nze mvome hano ubwo naragiye ndamukomangira Gilbert uti ni karibu ndavuga uti waje se nkakubwira kari akantu gatoya Gilbert uti mfite ibintu ndimo injira uze umbwire urumva narinjiye mani maze kwinjira Gilbert nsanga yicaye ku meza umunsi ni umunsi yamfashe ku ngufu nsanga yicaye ku meza yibere sinzi ibintu yari arimo muri mashini nyine ari kumbwira ngo ari mu kazi yumva ari na bize byatari ageze arambwira uti bimeze bite urashaka iki kuba nanyimye tabari nabinyurira kuba nanyimye kuma yawe uje hano kumbwira icyo uranshakira iki ndamubwira uti Gilbert rero gereka ibyo bintu ibyo byararangiye ibitsina biri hano hanze n'amafaranga ufite wahoze ibitsina byose bikumara inzara ku buryo ukomeza kubwigira ku cyanjye batipe yaramwiye uti mva abakobwa bafite amaguru nk'ayo ngayo ndabazi utagera ngo hari indi mpamvu naherekera nkwiruka ariko nyine waranyimye nta kundi utarika abakobwa bose ngo narongoye bafite amaguru nk'ayo yawe mva ngo bagira amazi ngo kandi ngo niyo njyewe ngo wanyime ibindi bintu byose ngiye ukanyihera amazi ngo mba mu birahagije ngo birahagije ngo ndabeshye ngo nubwo yahise ambaza uti ndabeshye ndamubwira si kuko ibintu uri kubimbaza ngiye ibyo nabimenya nde ngiye ko ntirongora nubyo byamenwa n'undongora nimba abyishimira cyangwa atabyishimira ngewe nabimenya ngo uyu ngo nyine mbwira ngo ntugire amazi ndamubwira ntabyo nzi ubwo ndamubwira utabwira reka nkubwire icyari kinzanye ngo tuba tubirenzeho ndamubwira uti wampaye amazi kiwacu amazi yabuze nibikunda ubwo nanyishyize numva yo ndi buguhe ubwo ngira umvaga yaranshayenda nk'igihumbi cya bibiri nkajyayo nkavoma uwo munsi wose urumva Gilbert arambwiye uti ariko se bimeka nkubaze uti urumva nyuma y'ibintu byose wankoreye nasanze umuhungu kuba naramwimye yarabigize intambara byatari arambwira uti inshuro zose nagusabye ukanyima uti urumva kuza kunsaba amazi ngo njye nayagwa ngendeye kuki ndamubwira uti nta kibazo n'uyu yanyima ndajya ahandi nuko narinje kureba wowe kuko rero dusanzwe tuvugana ubwo Gilbert yarambwiye uti nta kibazo genda uzane amajerekani uze uvome urumva ubwo yaranyemereye yarambwiye uti n'amafaranga yagumane nta kibazo uri umuturanyi ibyo si birangiye naragiye nifatira amajerekani yanjye atatu ndaza nza kwa Gilbert ngeze kuri robine nsanga nta gafunguzo kariho kandi mpaca ninjira nabibonye ko kari gahari ndabasaba Gilbert ahise akinjiza mu nzu ubigenze bite ubwo nahise ninjira nagiye nyita ninjira ndamubwira uti se Gilbert ko agafunguzo nta kariho Gilbert arambwira uti nta kariho uteka tugashake hano mu nzu uti hari umwana mukanyira waje kuvoma ubanza sinzanagashyize umva umutipe aratangira afashe amabere yanjye aratangira arayatamiye arayonse birangiye tuba turarangije tuba turaryamye niba nasinze nk'iminota nk'icumi nashidukiye hejuru kubizi imwe n'umuntu asinze iyo arangije ahita yumva yasinzira nashidukiye hejuru mbita nkanguka mbita mbyuka vuba vuba mbita nambara urumva navuga ko se umugabo wanjye aje akambura
yaza kunshaka mvana ndi mu cyumba cy'abandi nahise ngenda njya guhiga urufunguzo muri saro ndubona munsi y'intebe nyine ubwo gufungura umuryango ndafungura ntiga n'urufunguzo rw'amazi narwo ndubona hejuru y'akabati ubwo cya Gilbert kikiryamyaho ari kuvuga uti nonaha ngiye kujya kumureka mva narasohotse ndagenda ndavoma maze kuvungura seza aryamye nta byo kwirwa mvuga ngo ndagiye njye nahise nitahira ngeze mu rugo nditunganya ndabanza nkora dushe byose nyine tundangije ubita n'ipantaro n'urukweto rufunze ndavuga uti Gilbert ngiye kukurega kuko wamuhohoteye urumva sasa singiye harenga umuryango ndatekereza ndavuga ariko se kuko ndarega bafashe ku ngufu kandi nageze igihango naryoherwa gusa niba aza kubimenya ko naryohewe Gilbert akabivuga numva sinzi tundavuga ariko se ko yambaye ibyishimo nkarangiza numva wapi ndavuga uti oya basi iyo nza kuje nsanga atabizi ariko ubwo nasanze abizi oya reka numva nahise mbereka mana uriya mutipe yaranshimishije nubwo nyine yabikoze mu buryo bubi ariko yaranshimishije